Ariko Nzovu, wakwipimisha sida, izo ndwara zose koko. Ndipimisha sida? Ugatangira Urayishinja. imiti sha mwana wa mama. Ugira amahirwe. Ugatangira ibinini hakiri kare. Ugira amahirwe nuko yayirwara ntarwara imitima na za diyabete. Hari indwara zihita zikwica ku kanya, ariko sida, iyo uturanye nayo, ugakurikiza inama za muganga, ukarya biriya binini, ukabinywera igihe, Ugaturana nayo. Ukaba ufite amafaranga. Gusa waripimisha inzovu? Ntabwo nigeze nipimisha sida. Mperuka kwipimisha ndi muzima. Uri muzima? Byari. Uheruka kwipimisha uri muzima? Hashizemo nk'imyaka nk'ibiri. Ndetse ubu ntiwasubirayo kwipimisha? Nzasubirayo. Ese yakakwi uyinsindagira cyane, ahantu henshi ko twagiye tuhahurira, ariko ndahagusiga we. Kuki utaza ngo tujye kwipimisha? Oya, njyewe ntabwo njya mbeshya, nta cyizere. Urayirwaye, nta cyizere. Njye rwose sida nanjye ubwanjye nyikekaho. None se urumva yakaramutse yikekaho, nawe utaba uyirwaye ahubwo? Sha. Mwabomoye ha, warabinyibwiriye ngo mwabomoye indangamirwa imwe igisenyi. Ubwo ariko se erega buriya ushobora no kubomora sida ntuyandure. Kandi baba baravuze ngo ntabwo ajya arwara, ngo ahantu sida iba ngo ntabwo ajya ahageze. Yese nk'abakaba imbere. Ariko Nzovu, buriya ibintu wahoraga wihara ejo bundi ngo njye ngo nta mitiweli, twakubwira gufata mitiweli, ngo njyewe ngo sinjya ndwara, ngo mfite amaraso ya O, hariya ngo ni O. Ese ko nari maze imyaka nka 38 ntarwara, nta Ariko malariya, wabibonye ko byose bishoboka. Ntaki. Nyine buriya igihe iyo kigeze urarwara, nka biriya byo kuvuga ngo igihe iyo kigeze Ariko njyewe ntabwo, nanjye njyewe ndi impunzi. Njyewe njya nibaza Nzovu niba ari Umunyarwanda, niba ari Umukongomani, niba ari Umugande, niba ari Umutanzaniya, habe n'akanditseho Rwanda agira. Nta rangamuntu, nta mitiweli. None se reka nkubaze yaka, ko nta na kimwe mfite, indangamuntu nari nyifite, indangamirwa ngita mu cyobo cy'amazi, ibi byose byose, ariko nubwo ntafite ibyo byose, ngewe nubwo nta muntu ujya umfata. Si nk'ibyo byose ngo ntabwo warwara, ngo ntiyafungwa. Reba inshuro bagufunze. Yego da. Bari inshuro bagufunze. Ntitwari turi mu Nyakabanda turimo gukora ikiganiro, polisi ya Rwezamenyo ikaza ikadufata na za kamera, igahita itujyana i Nyamirambo. Ntibahise bavuga iti: "We Nzovu, itahire," mwebwe ikabasigarana. Umugabo nyiriyo umugore uba muri nimba ari muri Amerika, nyiriyo yitubicano nawe bakamufata, ariko nyuma yo baje kumurekura nka saa 3. Wowe n'abandi bantu bageze muri batatu ntibabasiganye, ntiwamazeyo amezi 2. Nta mezi 2. Nawe ugiye kujya imbere y'urukiko. Nagarukiye mu rukiko. Njye ikintu naziraga videwo ebyiri nizo Noneho rero twazize. Nuzaje hano yakayaje arambeshye ngo abaciye amaguru ngo uriruka. Oya, wakwirukanka ntibakurase ibitsitsino. Nzovu yagiye kurira inyama muri toilette kuko basanze turi kurya saa 6. Nzovu arijijisha ngo mureke ntihagarike, afite Yaba ari inyama mu ubwoba ntoki. sha, nagiye kora mbona Ajya kuyirira muri umusivire toilette. ngo ngiki ndakibonye kiri muri toilette, ngo irye inyama vuba vuba ngo uze tugende, ariko nagiye ndimo kwirya ngewe. Tuvuga ko wongera muri toilette ujya kuyirirayo. Ngo iki? Ndetse no Nzovu gusiga yanze akaboga. Yanze kuyireka. Iyigo. Ubwo se iyo baza kumfunga se kumara iminsi ingahe ngiye cyangwa nazo sinzibona, ariko nari kuba Kuko nibura nanjye nababajwe na biriya biryo bari badutekeye, inyama n'umuceri udushyimbo dukaranze n'agafiriti. neza, umuceri, agafiriti ku ruhande. Badufashe aribwo ngikoramo. Iyigo. Bahita badutwara. Ayiwe. Nariye ku bigori nimugoroba birananira. Ariko icyo gihe Ntekereza ifiriti icyo gihe nsize mu ama rugo. YouTube channel bari bayamereye nabi. Harya ngo waziraga ikiwe gukora mu Ngo nayisha ku ikariso. Ni igihe RIB yangaga kuba abantu bakora ibiganiro, bagakora nimbura umuhungu ugakora ku mukobwa, umukora ku mabere, umukora ku kibuno. Ntuzi Njye ko n'izo videwo ebyiri nazise, nasomye umukobwa ku ikariso, nsanga videwo kuri RIB barayifite. Wamusomye ku ikariso se koko? Hari undi Ziri gukora se iyigo. Kuzi ko umukobwa ryikenya nawe. Ubwo si umusoma ugasanga ari mu mihango, ukanyunga utariye amaraso koko. Shaka cyakora nagendanye na benshi, wasomagaho neza gutyo ukagira ibibazo iyo uza gukura biriya bivuna mu. Ariko uzi ko uri umurwayi koko? Ndi umurwayi n'ubundi nsanzwe. Nta nubwo urwaye malariya gusa, urwaye no mu mutwe. Mu mutwe kandi si wowe tubwiye ngo wasomyeho cyakora. Ndashimira RIB. RIB, ndagushimira nkawe wemeye ukavuga uti: "Reka ninjire muri ibi bintu by'abantu bakora ibiganiro." Hari ikifu. Basoma ku mabuno nka bayakamwana, bagasoma ku mabuno, bagasoma no ku gitsina. Warakoze rwose RIB, 100% ndagushimira. Umunsi Ubu yari kuzarya bya bintu. Yari kuzabinyunguta. Umunsi bagukaciye shaho, buriya njye nifuza Nzovu wambabara bakamufunga nk'amezi 3 gusa. Ntabwo nzafungwa rero. Nibagufunga amezi 6. Njye nirinda gukora amakosa, nirinda kugira gute kugira ngo ntazafungwa. Sarongwa ari Mageragere 30 jours, Fata ku Mavuta ari Mageragere 30 jours. Wundi w'Igisenyi. Impano y'Imana ari Mageragere 30 30 jours. Abapfumu gusa, Fata ku Mavuta ni umusesenguzi. Sarongo ngo agendera hejuru y'inyanja, ngaho nagendera hejuru ya kiriya gipangu.